Isera santima kirimo kiryohera umugabo aje kucyoroma. Kanga nakubwira ibituba bitatu bigihemaga. Igituba cyo bita ukamba, hari igituba cyo bita ikigunda nkari n'umushokanye. Wende ibyo ni byo nakubwira nzi byaba biryoha. Bitabura amazi nguko hari n'umuntu abagabo mu buzima busanzwe aba ari nk'umugore ufite amazi ariko akaba atashobora kumurongora ngo ya mazi agiye gute ayabone akamurongora kumva haroroshye gusa ariko ibintu byo kunyaza atabizi cyane cyane nk'abakurumanya ntabwo bazi kunyaza ngo ni ibiki none se agate kunyara kunyara bisa gufata wenda umwe avuga ko nyaza bifatanye bisaba gufata igitsina ukagikubita igitsina cy'umugabo ukagikubita ku cy'umugore ubundi cyangwa umugore unyara n'ubundi wamurongora we akazana amazi okay hari uwo urongora akayazana hari n'uwo unyaza ariko kumunyaza ntabwo ari ngombwa gukubiteho cyane aho gukozaho gahoro uko ugenda ukozaho ugagenda kaza iyo ushaka agabe menshi niho ukozaho cyane bitewe n'uko uri kumva ukuntu ibintu bimeze njyajya dusubiye inyuma gatoya bambwiye mu moko atatu ngo y'ibitsina by'abagore biryohera abagabo harimo ikibunda ngari ubundi igituba cya mbere urukamba ikibunda ngari n'umushoka ese ibyo bitsina byose uvuze birongorwa kimwe oya ntabwo birongorwa kimwe ikibonkangari gikunze kugira ab'abagore b'ibishyega bo baba babyibushye hejuru hasi banyunyutse ukuntu urukamba rugira abagore b'abadamu ubona b'ibishyega bo nibo baba bafite igitabo cyo bita urukamba ikibonkangari gikunze kugira abantu batari banini cyane kandi batari na batoya bari mu rugero bari mu ayende kuvuga rero ngo biraryoha icyo kindi se cyo umushokanyo ke umushokanyo kiba ari igituba giteye nk'ipapayi kiri imbere n'inyuma nacyo kiraryoha kigira ingero nyinshi ababyibushye abananutse abenshi baba bagifite seho buriya wowe muri abo ngabo uhagarariye rera ufite ikihebo njyewe nshobora gutanga oda wenda gusobanura naba mfite arigena aba mfite ikibunda ngari cyangwa mfite umuntu ariko ni ukuvuga ngo akukurikiye ashobora kugira amatsiko wenda bareba cyane yawe kugira amatsiko mbese yowe muri ibyo kwavuze bitatu biryohera abagabo we yaba afite